Ikaze kuri uyu munsi, nongeye kubasuhuza no kubifuriza ibihe byiza aho muri hose n'ibyo mukora byose. Uyu munsi turi gusoma amagambo yanditse mu Kuva ibice 3 kugeza ku bice 5, turasoma kandi no muri Luka ibice 22. Ntabwo ndi butinde cyane, ahubwo ndajya nihuse ku ijambo ry'uyu munsi nifuza kugira ngo dusangire, numva Umwami yashyize ku mutima. Ni ijambo ryanditse mu Kuva ibice 3 ku murongo wa 7 n'umurongo w'8. Ni amagambo avuga ngo: Uwiteka aramubwira ati: "Ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri mu Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, nuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki, gituwe n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi." Imana idufashe cyane. Uyu munsi ndifuza kuvugana n'umuntu ubabaye. Uyu munsi ndumva nifuza kuvugana n'umuntu wakuwe mu bye n'amaganya. Ndifuza kuvugana n'umuntu wakuwe mu bye n'akagambane. Ndashaka kuvugana n'umuntu ubona ko hari ahantu yavuye, Satani akaba ari kumutwaza igitugu, akaba ari mu gahinda kenshi, akaba atari we, akaba yarakuwe mu gihugu cye cy'umunezero, akajyanwa mu gahinda, akajyanwa mu mubabaro, akajyana ahantu yumva ahorana amarira ya buri munsi. Ndashaka kukubwira ijambo Uwiteka Imana yabwiye Mose ngo: "Manuwe no kubakiza mbakure mu maboko y'Abanyegiputa." Ndagira ngo nkubwire ngo reka mfasha twizere, nge nawe twizere. Haleluya! Mfasha nge nawe twizere ngo Imana imanuwe no kugira ngo igukure muri iyo situation irimo, imanuwe no kugira ngo igukure muri uwo mubabaro urimo, imanuwe no kugira ngo igukure mu maboko y'Abanyegiputa, ikujyana ahagutse, ikujyana ahantu umunezero. Ndumva Imana iri kukuvana aho ngaho uri, ndumva Imana nanjye iri kumvana aho ndi ikanjyana ahagutse. Haleluya! Reka tugire kwizera, twizere yuko hari icyo Imana igiye gukora, twizere ko hari ibyo Imana igiye guhindura, twizere ko hari ibyo Imana igiye gukora mu buzima bwacu. Imibabaro twabaye ni myinshi, iminsi twabaye kuri uyu musozi w'agahinda ni myinshi, iminsi twababaye tukarira tugashavura ntawe dufite wo kuduhoza ni myinshi. Ariko umva uko Uwiteka avuze. Uwiteka aravuze ngo: "Manuwe." Haleluya! "Manuwe no kubakiza mbakure mu maboko y'Abanyegiputa." Hari Abanyegiputa bakushyizeho uruhare, hari Abanyegiputa bakuriza, hari Abanyegiputa bakubabaza, hari Abanyegiputa bakuvuga, hari Abanyegiputa bagutwaye ibyawe, hari Abanyegiputa batemera kugira promotion n'imwe, hari Abanyegiputa iyo ukoze ikintu kirapfa buri munsi kubera Abanyegiputa, hari Abanyegiputa batemera gushyira amaraso ku mubiri, hari Abanyegiputa bagutakisha amanywa na nijoro. Uyu munsi ndashaka kukubwira ngo Uwiteka Imana imanuwe no kukugirira neza. Fasha dushime nubwo uri mu gahinda no mu mubabaro. Fasha dushime, tubone kure y'aho tujya, tubone kure harenze aho turimo kujya, tubone yuko aho tujya ariho heza kandi Imana itegura kutugirira neza, tubone yuko hari ukugirirwa neza n'Imana kuri imbere yacu. Icyo nicyo nshaka kukubwira kuri uyu munsi, icyo nicyo jambo mfite ry'ihumure. Imana yarebye ibona ko Abanyegiputa barushijeho kugenda bakaza umurego, bapyinagaza ubwoko bw'Isirayeli. Imana irabireba birayibabaza, Imana irayireba bigera ku mutima, ikora kuri Mose. Reka nkubwire, umuntu uzagukiza ntabwo umenya aho azava. Umuntu ugiye gukiza Abanyegiputa yavuye muri iki gihugu ahunze. Umuntu ugiye gukiza, sorry, umuntu ugiye gukiza Abayisirayeli yavuye muri Egiputa ahunze. None Imana iri kumubwira ngo: "Wowe niwe nzakoresha, ni wowe nzakoresha kugira ngo ubashe gukiza bariya bantu." Nawe igisubizo cyawe ntuzatekereze ngo kizava kuri runaka. Ntabwo kizava ku mu diaspora muziranye, nta nubwo kizava ku mukozi no kuri shefu wawe, ahubwo kizava ku muntu Imana yateguye kugira ngo ubashe kugirirwa neza n'Imana. Nta nubwo kizava ku mubyeyi wawe cyangwa se ku nshuti ye wizeye, ahubwo Imana izazana umuntu utazi, umuntu utakekaga, izi mushyire mu nzira yawe, maze uvuge ngo: "Nje kukugirira neza, dore igisubizo cyawe ngiki." Uwiteka Imana arusheho kutwitaho cyane kandi aturinde guhagarika umutima kuko atwitayeho, n'agahinda kacu arakabona. Reka nkubwire, ayo marira urira Uwiteka arayabona, ako gahinda ufite mu mutima Uwiteka arakabona. Icyo gusaba ni kimwe gusa: ntuhagarike umutima kuko araje. Imana itugire neza. Amen. Amen.